Yesu Kristo ashimwe inshuti z'umusaraba. Uyu ni umunsi w'197 dusoma Bibiliya. Uyu munsi turasoma Ezekiyeli duhereye ku bice 31. Reka dusome mu izina rya Yesu. Abashuri bazagwa. Nuko mu mwaka wa 11 mu kwezi kwa gatatu ku munsi wa mbere w'uko kwezi, ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, ubwire Farawo umwami wa Egiputa n'abantu be bose uti, ninde muhwanije gukomera? Dore Umwashuri yari umwerezi w'i Lebanoni, ufite amashami meza n'igicucu kinini kandi ari muremure. Ubushorishori bwawo bwageze mu bicu. Wakujijwe n'amazi menshi imuhengeri, hawutera gukura neza. Imigezi yaho yatemberaga impande zaho watewe zose. Ukayobora imigende yawo y'amazi ku biti byose byo mu gasozi. Nicyo cyatumye uburebure bwawo busumba ibiti byose byo mu gasozi, n'amahage yawo akagwira. Amashami yawo agakuzwa n'amazi menshi kandi ugatoha. Ibisiga byo mu kirere byose bikarika mu mashami yawo, kandi inyamaswa zo mu ishyamba zikabyarira ibyana byazo munsi y'amashami yawo. Amahanga akomeye yose akaba mu gicucu cyawo. Uko niko warimbishijwe n'ubunini bwawo n'uburebure bw'amashami yawo, kuko imizi yawo yari ishoreye mu mazi menshi. Imyerezi yo muri ya ngobyi y'Imana ntabwo yabashaga kuwuhisha. Imiberoshi ntiyareshyaga n'amahage yawo, n'imyarumoni ntabwo yareshyaga n'amashami yawo, kandi nta giti cyo muri iyo ngobyi y'Imana cyari gihwanije nawe ubwiza. Nawe urimbishije amashami menshi, bituma ibiti byose byo muri Edeni byari mu ngobyi y'Imana biwugirira ishyari. Nicyo cyatumye umwami Uwiteka avuga ati, kuko wabaye muremure mu bushorishori bwawo bwageze mu bicu, kandi uburebure bwawo bugatuma umutima wawo wishyira hejuru, nzawugabiza intwari yo mu mahanga, izawugira uko ishatse, nawirukanye nk'uhoye ibibi byawo. Kandi inzaduka z'abanyamahanga zitera ubwoba zarawutemye ziwusigaho. Amashami yawo anyanyagira ku misozi no mu bikombe hose, nayo amahage yawo aravunika agwa mu migende y'amazi yose yo mu gihugu. Kandi amahanga yo mu isi yose ava mu gicucu cyawo arawusiga. Ibisiga byo mu kirere byose bizataha kuri wo aho waguye, n'inyamaswa zose zo mu ishyamba zizaba mu mashami yawo, kugira ngo hatagira igiti cyo hafi y'amazi kiziratana uburebure bwacyo, cyangwa ngo kigabe amashami mu bushorishori bwacyo. Habe n'ibikomeye byo muri byo bigira ngo bisumbe ibindi, ari byo biyoborwamo amazi byose, kuko byose byatanzwe ngo bipfe bijye ikuzimu, bifatanijwe n'abantu bamanuka bajya mu rwobo. Uko niko umwami Uwiteka avuga ngo, umunsi wamanukaga ujya ikuzimu nategetse kuwuborogera, nawe ukingiye imuhengeri, mbuza imigezi yaho gutemba, n'amazi menshi aragomerwa. Maze ntuma Lebanoni ngo hawuborogere, kandi n'ibiti byose byo mu gasozi ngo biwurabire. Natumye amahanga ahindishwa umushyitsi no guhorera ko kugwa kwawo, igihe nawujugunyaga ikuzimu hamwe n'abo bamanukana bajya mu rwobo. Ibiti byose byo muri Edeni n'ibyateretswe biruta ibindi ubwiza by'i Lebanoni, biyoborwamo amazi byose byahumurijwe aho bikiri ikuzimu. Nabyo bijyana nawo ikuzimu bisanga abicishijwe inkota, ndetse bari bawubereye amaboko, bakaba mu gicucu cyawo hagati y'amahanga. Mu biti byo muri Edeni ni ikihe muhwanije ubwiza no gukomera? Ariko uzacishwa bugufi hamwe n'ibiti byo muri Edeni ugeze ikuzimu, uzarambarara hasi y'abatakebwe hamwe n'abicishijwe inkota. Uwo ni Farawo n'abantu be bose, byavuzwe n'umwami Uwiteka. Ibice 32. Aborogera Egiputa. Nuko mu mwaka wa 12 mu kwezi kwa 12 ku munsi wa mbere w'uko kwezi, ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, curira Farawo umwami wa Egiputa umuborogo, umubwire uti, wagereranijwe nk'umugunzu w'intare w'amahanga, ariko umeze nk'ikiyoka kiri mu nyanja. Watumburutse mu migezi yawe, amazi uyatobesha ibirenge, kandi inzuzi zabo ukazihindura ibyondo.
mvuka umwami Uwiteka avuga ngo nzagutega urushundura rwanjye ndi kumwe n'inteko z'abantu benshi, maze bazagukuruza urwo rushundura, kandi nzagusiga imusozi nkujugunye ku butayu, kandi nzohereza ibisiga byo mu kirere byose bikugweho, n'inyamaswa zo mu isi zose nzazikugabiza zihage. Inyama zawe nzazisandaza ku misozi, n'ibikombe mbyuzuzemo uburebure bwawe. Igihugu wogeragamo mu ruzi rwacyo nzakikuvomeramo amaraso, ndetse nyageze no ku misozi, kandi imigende y'amazi izarangiriramo ibyawe. Ubwo nzakuzimya nkakingiriza ijuru, n'inyenyeri zo kuri ryo nzazizimya, izuba nzaritwikiriza igicu, kandi ukwezi nako ntikuzava. Imuri zose zimurikira mu ijuru nzazihindura umwijima hejuru yawe. Igihugu cyawe ngikwizemo umwijima, byavuzwe n'umwami Uwiteka. Nzarakaza imitima y'amoko menshi igihe nzakurimburira mu mahanga, mu bihugu utigeze kumenya. Ni ukuri nzatuma abantu benshi bagutangarira, kandi abami babo bazamwarwa n'ubwoba babutewe nawe, mu gihe nzabuhira inkota yanjye. Kandi umuntu wese azahora ahindura umushyitsi ubugingo bwe ku munsi wo kurimbuka kwawe. Umwami Uwiteka aravuga ati, inkota y'umwami w'i Babuloni izakugeraho. Nzatuma inteko z'ingabo zawe zisenyurwa n'inkota z'intwari. Izo zose nizo zitera amahanga ubwoba. Ubwibone bwa Egiputa bazabuhindura ubusa, kandi inteko zaho zose zizarimburwa. Kandi nzarimbura amatungo yaho yose ari iruhande rw'amazi menshi, kandi nta kirenge cy'umuntu kizongera kuyatoba, habe n'inzara z'amatungo. Nibwo nzatunganya amazi yaho, inzuzi zaho nkazitembesha nk'amavuta ya elayo. Byavuzwe n'umwami Uwiteka. Igihe nzahindura igihugu cya Egiputa igidaturwa n'amatongo, igihugu kikabura ibyari bicyuzuyemo, abagituyemo bose nkabarimbura, nibwo bazamenya yuko ndi Uwiteka. Uwo ni wo muborogo bazaboroga, abakobwa b'amahanga niwo bazaboroga baborogera Egiputa n'inteko zaho zose, niko umwami Uwiteka avuga. Nuko mu mwaka wa 12 ku munsi wa 15 w'ukwezi, ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, ririra inteko zo muri Egiputa, uzijugunye hasi zo n'abakobwa b'amahanga ashimwa bagera ikuzimu, hamwe n'abamanuka bajya mu rwobo. Uwo uruta ubwiza ninde? Noneho manuka ujugunywe mu batakebwe. Abanyegiputa bazagwa hagati y'abicishijwe inkota, bategekewe inkota. Nimubakururane n'inteko zabo zose. Intwari zikomeye ziri ikuzimu zizamubwirana n'ababafashaga ziti, abatakebwe baramanutse barambaraye badakoma, bicishijwe inkota. Aho niho Ashuri ari we n'ingabo ze zose, akikijwe n'ibituro bye. Abo bose bishwe bagushijwe n'inkota, ibituro byabo biri mu ndiba y'urwobo, kandi bikikije igituro cye. Abo bose bishwe bagushijwe n'inkota, kandi aribo bateraga ubwoba mu gihugu cy'abariho. Aho niho Elamu ari we n'inteko ze zose zikikije ku gituro cye. Abo bose bishwe bagushijwe n'inkota, bamanutse batakebwe bagera mu ndiba y'isi, kandi aribo bateraga abantu ubwoba mu gihugu cy'abariho. Batwaye ikimwaro cyabo, kandi kumwe n'abamanuka bajya mu rwobo. Igisasiro cye bagishyize hagati y'abishwe ari kumwe n'inteko ze zose, ibituro bye bimukikijeho. Abo bose ni abatakebwe bicishijwe inkota, kuko bateraga ubwoba mu gihugu cy'abariho. Nabo batwaye ikimwaro cyabo bari kumwe n'abamanuka bajya mu rwobo, hagati y'abishwe niho yashyizwe. Aho niho Mesheki na Tubali bariho n'inteko zabo zose, ibituro byabo bibakikijeho. Abo bose ni abatakebwe bicishijwe inkota, kuko bateraga ubwoba mu gihugu cy'abariho. Kandi ntibazaryamana n'intwari zaguye mu batakebwe, zamanutse zikajya ikuzimu zifite intwaro zazo z'intambara, zikisegura inkota zabo. Ibicumuro byabo bigahambanwa n'amagufa yabo, kuko bateraga abakomeye ubwoba mu gihugu cy'abariho. Ariko uzavunagurikira hagati y'abatakebwe, uryamishwe hamwe n'abicishijwe inkota.
Aho niho Edomu ari we n'abami be n'ibikomangoma bye byose, nubwo bari abanyambaraga, barambitswe hamwe n'abicishijwe inkota, bazarambararana n'abatakebwe n'abamanuka bajya mu rwobo. Aho niho ibikomangoma byose by'ikasikazi biri, n'ab'i Sidoni bose bamanukanye n'abishwe, bamwazwa n'uko batezaga ubwoba amoko yabo, kandi barambarara batakebwe bari hamwe n'abishwe n'inkota, batwara ikimwaro cyabo bari kumwe n'abamanuka bajya mu rwobo. Farawo azababona ahumurizwe kubw'inteko ze zose, ari we Farawo n'ingabo ze zose bicishijwe inkota, niko Umwami Uwiteka avuga. Nuko nashyize ibiteye ubwoba bye mu gihugu cy'abariho, nawe azarambikwa hagati y'abatakebwe hamwe n'abicishijwe inkota, Farawo n'inteko ze zose, niko Umwami Uwiteka avuga. Ezekiyeli ibice 33. Umurimo w'umurinzi wo kuburira abantu. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, uvugane n'abo ubwoko bwawe, ubabwire uti, ninteza igihugu inkota, abantu bo mu gihugu bakishakamo umuntu ngo bamugire umurinzi, nabona inkota ije iteye igihugu, akavuza impanda ngo aburire abantu, maze uzumva ijwi ry'impanda wese ntiyite ku mbuzi, inkota yaza ikamurimbura, amaraso ye aba ari we azabazwa. Yumvise ijwi ry'impanda, ariko ntiyita ku mbuzi, amaraso ye aba ari we azabazwa, ariko iyo yumvira imbuzi aba yarakijije ubugingo bwe. Ariko umurinzi nabona inkota ije ntavuze impanda, rubanda ntiruburirwe, inkota niza ikagira umuntu irimburaho muri bo, azaba arimburiwe mu bibi bye, ariko amaraso ye nzayabaza uwo murinzi. Nuko rero mwana w'umuntu, nagushyiriyeho kuba umurinzi w'umuryango wa Isiraheli, nuko wumva ijambo riva mu kanwa kanjye ubanyihanangirize. Nimbwira umunyabyaha nti, wa munyabyaha we, gupfa kuzapfa, maze nawe ntugire icyo uvuga cyo kuburira umunyabyaha ngo ave mu nzira ye, uwo munyabyaha azapfa azize ibyaha bye, ariko amaraso ye ni wowe nzayabaza. Ariko nuburira umunyabyaha ngo ahindukire ave mu nzira ye, nadahindukira ngo ave mu nzira ye, azapfa azize ibyaha bye, ariko weho uzaba ukijije ubugingo bwawe. Nuko rero mwana w'umuntu, ubwire umuryango wa Isiraheli uti, uko niko mvuga, ngo ibicumuro byacu n'ibyaha byacu nitwe biriho, kandi bitwica nabi, none se twabasha dute kubaho? Wabwire uti, Umwami Uwiteka aravuga ati, ndirahiye sinezezwa no gupfa k'umunyabyaha, ahubwo nezezwa n'uko umunyabyaha ahindukira akava mu nzira ye maze akabaho. Nimuhindukire mugaruke muve mu nzira zanyu mbi, kuki mwarinda gupfa mwaba inzu ya Isiraheli mwe? Nuko rero mwana w'umuntu, ubwire ubwoko bwawe uti, gukiranuka k'umukiranutsi ntabwo kuzamurokora ku munsi y'igicumuro cye, nabyo ibyaha by'umunyabyaha ntibizamwica umunsi azahindukira akava mu byaha bye. Nyamara ukiranuka ntabwo azabasha kubeshwaho nako ku munsi azacumura. Nimbwira umukiranutsi ngo kubaho uzabaho, akiringira gukiranuka kwe kandi agakora ibibi, mu byo gukiranuka kwe nta na kimwe kizibukwa, ahubwo azapfa azize ibibi bye yakoze. Kandi nimbwira umunyabyaha nti, gupfa ko uzapfa, nahindukira akareka icyaha cye agakora ibyo gukiranuka bihwanye n'amategeko, umunyabyaha nagarura ibyo yahaweho ingwate, akagarura ibyo yibye, akagendera mu mategeko ahesha ubugingo, ntakore ibibi, kubaho azabaho, ntabwo azapfa. Ibyaha bye byose yakoze nta na kimwe kizamwibukwaho, yakoze ibyo gukiranuka bihwanye n'amategeko, kubaho azabaho. Nyamara ab'ubwoko bwawe baravuga bati, imigenzereze y'umwami ntitunganye, ariko iyabo migenzereze niyo idatunganye. Umukiranutsi nahindukira akareka gukiranuka kwe agakora ibibi, azapfa ari byo azize. Ariko umunyabyaha nahinduka akareka ibyaha bye agakora ibyo gukiranuka bihwanye n'amategeko, azabeshwaho nabyo. Nyamara muravuga muti, imigenzereze y'Uwiteka ntitunganye. Mwa b'inzu ya Isiraheli mwe, ngiye kubacira urubanza umuntu wese nk'uko imigenzereze ye iri. Nuko tumaze imyaka 12 tukiri abanyagano, mu kwezi kwa 10 ku munsi wa 5 w'uko kwezi, umuntu wacitse ava i Yerusalemu yaransanze arambikira ati, umurwa warafashwe. Ukuboko k'Uwiteka kwari kunjeho nimugoroba, uwacitse ataraza, kandi yari yabumbuye akanwa kanjye kugeza ubwo uwo yansanze bukeye. Nuko akanwa kanjye karabumbuka, sinongera kuba ikiragi. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, ababa
mu matongo yo mu gihugu cya Isiraheli baravuga bati Aburahamu yari umwe ahabwa igihugu ho gakondo nkanswe twe turi benshi, iki gihugu tugihaweho gakondo natwe. Nuko rero ubabwira uti nimwumve uko umwami Uwiteka avuga ngo muryana inyama n'amaraso, mukuburira amaso yanyu ibigirwamana byanyu kandi mukavusha amaraso. None se mwahabwa igihugu ho gakondo? Muhagarariye ku nkota yanyu, murakora ibizira kandi umuntu wese yanduza umugore wa mugenzi we. None se mwahabwa igihugu ho gakondo? Uko niko uzababwira uti nimwumve uko umwami Uwiteka avuga ngo ndirahiye ni ukuri abari muri ayo matongo bazagushwa n'inkota, nawe uri mu gasozi nzamutanga atanyagurwe n'inyamaswa, kandi abari mu bihome no mu mavumo bazicwa n'icyorezo. Kandi igihugu nzagihindura umwirare n'igitangarirwa, ububasha bwacyo bwibonabona buzashira, kandi imisozi ya Isiraheli izaba amatongo bitume hatagira uhanyura. Bazamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzaba maze guhindura igihugu umwirare n'igitangarirwa, mbahoye ibizira byabo byose bakoze. Kandi nawe mwana w'umuntu, ab'ubwoko bwawe bavugira ibyawe ku nkike no mu miryango y'amazu, umwe avugana n'undi, umuntu wese na mugenzi we, bati nimuze tujye kumva ijambo rivuzwe n'Uwiteka iryo ari ryo. Maze bakagusanga nk'uko rubanda ruza, bakicara imbere yawe nk'ubwoko bwanjye, kandi bakumva amagambo yawe, ariko ntabwo bayakurikiza, kuko berekanisha ururimi rwabo urukundo rwinshi, nyamara umutima wabo ukurikira inyungu yabo bombi. Kandi dore bamereye nk'indirimbo nziza cyane n'ufite ijwi ryiza akamenya no gucuranga neza, kuko bumva amagambo yawe kandi ntibayakurikize. Ariko igihe ibyo bizasohora ndetse biraje, nibwo bazamenya ko bahozwemo n'umuhanuzi. Ezekiyeli ibice 34. Abungeri ba Isiraheli bahanwa. Nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti mwana w'umuntu, hanura ibyerekeye ku bungeri ba Isiraheli. Uhanura ubwira abo bungeri uti nimwumve uko umwami Uwiteka avuga ngo abungeri ba Isiraheli bimenye ubwabo bazabona ishyano. Mbese abungeri ntibakwiriye kuragira intama? Ariko mwebwe murya ibinure mukiyambika ubwoya, mubaga izibyibushye ariko ntabwo muragira intama. Izacitse intege ntimwazisindagije, kandi ntabwo mwavuye izari zirwaye n'izavunitse ntimwazunze. Izatatanijwe ntimwazigaruye, kandi ntimwashatse izazimiye, ahubwo mwazitegekesheje igitugu n'umwaga. Nuko ziratatana kuko ari nta mwungeri, ziba ibiryo by'inyamaswa zose zo mu gasozi kuko zatatanijwe. Intama zanjye zarorongotaniye mu misozi yose no mu mpinga y'umusozi muremure wose. Ni ukuri intama zanjye zatatanijwe mu isi yose, kandi nta waruhije azishaka habe no kuzibaririza. Nuko rero nimwumve ijambo ry'Uwiteka mwabungeri mwe ati umwami Uwiteka aravuga ngo ndirahiye ni ukuri ubwo intama zanjye zaretswe zikaba iminyago, zikaba n'ibiryo by'inyamaswa zose zo mu gasozi, kuko ari nta mwungeri, kandi abungeri banjye ntibaruhije bazishaka, ahubwo abungeri akaba ari bo bimenya ubwabo ntibaragira intama zanjye. Nuko rero mwabungeri mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka ngo uko niko umwami Uwiteka avuga ati dore nibasiye abungeri, nzababaza intama zanjye kandi nzababuza kuziragira, kandi abungeri ntabwo bazongera kwimenya ubwabo. Nzakiza intama zanjye amenyo yabo ze kubabera ibyo kurya. Umwami Uwiteka aravuga ati dore njye ubwanjye ngiye kubaririza intama zanjye nzishake, uko umwungeri ashaka umukumbi we mu gihe ari mu ntama ze zatataniye kure, niko nzashaka intama zanjye nzirokore nzikuye ahantu hose zatataniye mu minsi y'ikibunda n'umwijima. Kandi nzazizana nzikuye mu mahanga, ziteranirize hamwe nzikuye mu bihugu. Nzazizana nzigeze mu gihugu cyazo bwite, nziragire ku misozi ya Isiraheli iruhande rw'imigezi n'ahatuwe hose ho mu gihugu. Nzaziragira mu rwuri rwiza, kandi ikiraro cyazo kizaba mu mpinga y'imisozi ya Isiraheli. Nibwo zizarara mu kiraro cyiza, zikarisha urwuri rwiza rwo ku misozi ya Isiraheli. Njye ubwanjye ni njye uziragirira intama zanjye, kandi nziruhure, ni ko umwami Uwiteka avuga. Izari zazimiye nzazishaka, n'izari zirukanywe nzazigarura. Izavunitse nzazunga, izacitse intege nzazisindagiza, ariko izibyibushye n'izifite imbaraga nzazirimbura, zose nzaziragiza gukiranuka.
kandi nawe mukumbi wanjye, uko niko Umwami Uwiteka avuga ngo, dore ngiye guca urubanza rw'amatungo n'ayandi, n'urw'amasekurume y'intama n'amasekurume y'ihene. Nimwumve mwarishije urwuri rwiza. Mbese mwarabisuzuguye bituma muvungagura urusigaye? Mwashotse amazi y'urubogobogo, mwarabisuzuguye bituma mwangiza ayo mushigaje mukayatoba, maze intama zanjye zo zirya ibyo mwavungavunze zikanywa ayo mwatobye. Nicyo gituma Umwami Uwiteka ababwira ati, dore njye ubwanjye ngiye guca urubanza rw'intama zibyibushye n'izindi zonze, kuko mwabyigishije izirwaye zose urubavu, mukazisunikisha igitugu, mukazitera amahembe yanyu kugeza ubwo mwazitatanirije kure. Nicyo gituma ngiye kurokora umukumbi wanjye, ntabwo zizaba iminyago ukundi, kandi nzaca urubanza rw'amatungo n'ayandi. Nzaziha umwungeri umwe uzaziragira, ari we mugaragu wanjye Dawidi. Azazikenura kandi azazibera umwungeri. Nanjye Uwiteka nzaba Imana yazo, umugaragu wanjye Dawidi azibera igikomangoma. Ni njye Uwiteka wabivuze. Kandi nzasezerana nazo isezerano ry'amahoro. Inyamaswa z'inkazi nzazimara mu gihugu, maze zibere amahoro mu butayu, kandi ziryamire mu bikumba byo mu mashyamba. Izo ntama zanjye n'imyanya ikikije umusozi wanjye byose nzabigira ibihesha umugisha, kandi nzavubira imvura mu gihe cyayo. Hazagwa imvura y'umugisha, maze igiti cyo mu gasozi kizera imbuto zacyo, ubutaka buzera umwero wabwo. Zizibera amahoro mu gihugu cyazo, kandi zizamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzaba maze kuzica ku mugozi w'uburetwa, no kuzirokora nzivanye mu maboko y'abazihataga. Ntabwo zizongera kuba iminyago y'abanyamahanga, cyangwa gutanyagurwa n'inyamaswa zo mu gihugu, ahubwo zizibera amahoro, ari ntawe uzitera ubwoba. Nzazimereza urwuri ruzazibera ikirangirire, kandi ntabwo zizongera kwicirwa n'inzara mu gihugu, cyangwa gukozwa n'isoni n'amahanga ukundi. Nazo zizamenya yuko njye Uwiteka Imana yazo ndi kumwe nazo, kandi yuko inzu ya Isiraheli ari yo bwoko bwanjye, niko Umwami Uwiteka avuga. Namwe ntama zanjye, intama z'urwuri rwanjye, muri abantu, nanjye ndi Imana yanyu, niko Umwami Uwiteka avuga. Imana ibahe umugisha. Tuzakomeza ejo. Mugire umunsi mwiza. Ndabakunda mu izina rya Yesu n'iryanjye bwite.